Yesu nashimwe cyane bene data ndabasuhuje kandi twongeye gushimira Imana yaturinze. Imana ngiye kuduha undi mwanya mwiza wo kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye ineza cyane n'umugisha tugiriwe n'ubundi wo kumva ijambo ry'Imana muri kano kanya. Ariko reka tubaze dusenga nyuma tuze tuganire n'ubundi ijambo ry'Imana. Urakoze Imana ikomeye kandi Imana igira neza, tugushimiye ko uri Imana idukunda, uri Imana tugambiyeho ibyiza. Tugushimiye ko kongera kubona aka kanya mwami Imana ari umugambi we mwiza wuzuye ku buzima bwacu, kuko hari ibyo ushaka ko tumenya, hari icyo ushaka ko twongera kunguka biciye mu ijambo ryawe, hari icyo ushaka ko twongera kumva Byiringiro bizima. Reka n'ubundi uze utuganirize muri kano kanya, ubugingo bwacu, imitima yacu, n'izina rya Yesu Kristo byongere byubakwe n'ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe n'umutsima utera imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Kandi umwuka wera abane natwe kugira ngo n'ubundi aduhishurire, adusobanurire, atwigishe ndetse anadushoboze rwose kumenya icyo wagambira kugana natwe biciye mu ijambo ryawe. Mukunzi mwiza, urakoze, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ikiganiro, reka dusome ijambo ry'Imana. Ni ijambo riboneka mu gitabo cyo Kubara, turasoma ibice 16, dusome duhereye ku murongo wa 8 tugeze ku murongo wa 10, turaza gusimbuka dusome 12 ndetse na 13. Aravuga ngo kandi Mose abwira Kora ati, nimwumve Barewi, mbese mwarabisuzuguye yuko Imana y'Abisirayeli yabarobanuriye mu iteraniro ry'Abisirayeli kubiyegereza hafi ngo mukore imirimo yo mu buturo bw'Uwiteka, muhagarare imbere y'iteraniro mubakorere. Nawe Kora ikakwigizanya hafi na bene wanyu Abalewi bose, none murashaka n'ubutambyi. 12 aravuga ngo Mose ahamagaza Datani na Abiramu, baravuga bati, ntabwo twitaba aho uragira ngo biroroshye kudukura mu gihugu cy'amata n'ubuki ukatwicira mu butayu, kandi ugakubitiraho no kwigira umutware wacu. Imana dufashe kandi tugire neza ku bwa rino jambo. Turacyakomeje kuganira ku nyigisho ivuga ngo kwirinda kwibagirwa. Imana tugirire neza, birakwiriye ko inshuti z'Imana twirinda kwibagirwa Imana mu buzima bwacu, twirinda gutinyuka Imana, twirinda kwibagirwa imbaraga z'Imana, kuko Imana ni Imana ishobora byose, kandi ni Imana yuzuye igitinyiro. Nubwo ari umubyeyi wacu, ariko ni Imana yo kubahwa, ni Imana yo kwizerwa, ariko kandi ni Imana yo gutinywa. Imana idufashe cyane. Rero birakwiriye ko Imana iturinda kwibagirwa, kuko kwibagirwa ni ikintu kibi, kandi kwibagirwa bizana kugomera Imana. Iyo wamaze kwibagirwa Imana muri wowe, utangira kuyigomera. Imana itugirire neza. Niyo mpamvu Imana ikwiriye kuturinda mu gihe gisa n'iki ngiki, kugira ngo turusheho kuyubaha, turusheho kubana n'Imana, turusheho gushaka Imana, turusheho gukunda Imana. Kuko mu gihe cyose tuzatinyuka Imana cyangwa se tugatinyuka, ntitugitinye Imana muri twebwe, bizaduha navuga ngo kwiyubahuka. Ariko iyo twabashije gukomeza kuzirikana gukomera kw'Imana, iyo twabashije gukomeza kuzirikana imbaraga z'Imana, kwibuka icyubahiro cy'Imana, biturinda kwibagirwa, hanyuma bigatuma dukomeza gusabana n'Imana. Iri jambo ry'Imana dusomye umurongo wa 8, wenda ushaka kubisoma neza wahera ku murongo wa mbere wa kino cy'iki 16, kuko umutwe w'amagambo uravuga ngo Kora na Datani na Biramu bagomera, bagomba barimbuka. Witeka dufashe cyane, bivuga ngo twamaze kwibagirwa muri twebwe, tukabasha gutinyuka Imana, bituma tugomera Imana. Ariko icyo nakwifuriza muri data ni uko Imana yakurinda kwibagirwa, ahubwo muri wowe ugahorana kubaha Imana, ugahorana kwizera Imana. Kuko dusomye ijambo ry'Imana tubona ko uyu Kora, Datani ndetse na Biramu bari Abalewi, bari abantu bakomeye, bari abantu muzi ko Abalewi bari baratoranyijwe kuba mu buturo bw'Imana, bari abantu baba hafi y'ihema ry'Imana cyangwa se babaga mu ihema ry'Imana. Uwiteka dufashe cyane.
no kuvuga ngo ukwiye habatambyi abarewe bara abantu nabo bakomeye mu gihe cy'Abisirayeli bivuga ngo rero bara abantu badasanzwe bara abantu Imana yitoranyirije yo ubwayo yaravuze ngo utoranyije abarewe kugira ngo bankorere bara abantu bakorera Imana amasaha 24 uwiteka dufashe cyane hanyuma rero igihe kiza kugera bamaze kugera mu butayu muzi ko bagiye bahora n'ibintu bitandukanye ngo hanyuma ubikora na data ndetse na biramu baragoma Imana dufashe cyane iyo wamaze gutinyuka cyangwa se wamaze kwibagirwa ntabwo ukibasha kwirinda ariko Imana iturinde kwibagirwa mu izina ryose kuko abangaba iyo baza kumenya ku Imana baturanyije bari gukomeza gukorera Imana bari gukomeza kubaha Mose Imana bashyize imbere ariko ngo baramugomera ndetse batangira kumutinyuka batangira kumwitwara uko bashatse ariko kuko twose nyo ku murongo w'umunani ngo kandi Mose abwira akora ati nimwumve barebe mbese mwarabisuzuguye yuko Imana y'Abisirayeli yabarobanuriye mu iteraniro ry'Abisirayeli kuyegereza hafi ngo mukore imirimo yo mu buturo bw'Uwiteka muhagarare imbere y'iteraniro mu bakorere abangaba n'abantu bari batoranyijwe n'Imana kugira ngo bakorere Imana kugira ngo bahore buri munsi bari imbere y'Imana bakora umurimo w'Imana ariko igihe kirajya gukora bamaze kwibagirwa za mbaraga z'Imana batangira kumenyera Imana batangira gutinyuka umukozi w'Imana Mose hanyuma kwihuse dusomye ku murongo wa 12 ndetse no murongo wa 13 nabonye ijambo ritangaje cyane murongo wa 12 wavuze ngo Mose ahamagaza Datani na Biramu baravuga bati ntabwo twakwitaba aho uragira ngo biroroshye kudukura mu gihugu cy'amata n'ubuki ukatwikira mu butayu kandi ugakubitiraho no kwigira umutware wacu ikintu cyantangaje kuri murongo wa 12 n'ukuntu bavuze ngo aho uragira ngo biroroshye kudukura mu gihugu cy'amata n'ubuki igihugu cy'amata n'ubuki nk'uko ko bari muri Egiputa ari aho bakoresha uburetwa igihe cyose ariko natangajwe no kumva hano baratunze kuvuga ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki kandi bari babayeho ubuzima butari bwiza bari babayeho ubuzima bwo gukoresha uburetwa bivuga ngo bari bamaze kwibagirwa Imana muri bo bamaze kwibagirwa ya mibabaro Imana yabakuyemo batangira gutinyuka umukozi w'Imana ariko najya ngo nkwifurize ngo mwene data Imana ikurinde kwibagirwa ahubwo igushoboze gukomeza kubana n'Imana ikomeze igushoboze gukomeza kuyubaha igushoboze gukomeza gushaka mu maso hayo kuko nicyo cyonyine kizatuma tubasha kubana n'Imana kuri kuko nitubaho twaramaze kwibagirwa imbaraga z'Imana nibyo bizana kugomera Imana kandi muzi ko kutumvira Imana nicyo cyaha gikomeye ndetse ni nayo soko y'icyaha no kutumvira Imana rero Imana iturinde kwibagirwa ahubwo idushoboze buri munsi guhora twubaha Imana aho twaba turi hose nibyo twakora byose Imana turinde kwibagirwa ahubwo turusheho kubaha Imana mu buzima bwacu bwose reka dusenge Imana ubwire ijambo twumvise hanyuma n'ubundi umwuka warusha kuruganiza kuko niwe ubasha kumenya ibikwiriye ibyo yateguriye ubugingo bwacu turagushimiye data twese ubwire ijambo duhaye ushimwe yuko wongeye kutwibutsa yuko byiringiro bizima tudakwiriye kwibagirwa kuko kwibagirwa mw'Imana bizana kugomera uturinde icyatuma tukugomera ahubwo mwami udushoboze gukubaha udushoboze kugendana nawe udushoboze kuba mu mwanya dushakamo udushoboze gukora umwami wanjye mwiza ibigwesha icyubahiro byiringiro bizima umuntu wese wumvise iri ijambo reka risoze ijoro kimwe mu bugingo bwe kuko ijambo ryo ntabwo urimo n'ikintu ubusa hari impamvu uduhaye ijambo nk'iringiri muri kano kanya n'izina rya Yesu Kristo reka risoze ijoro kimwe mu bugingo bwacu urakoze mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana akomeze kuba namwe kandi umugisha w'Imana akomeze uganze muri mwe mwakoze kuri iki kiganiro Haribyiringiro ni ikiganiro kugezweho nanjye ineza cyane Imana ikomeze idushoboze twese kuba abumvira Imana Imana iturinde kwibagirwa kandi idushoboze kuyubaha mu byo dukora byose aho turi hose tube abantu banereza Imana muri byose umugisha w'Imana ukomeze kubana natwe muri byose shalom shalom